Ya tumeze neza, tumeze neza aba muri camp ya mu myitozo tumeze neza nabako ikizere gihari nta kibazo. Hanyuma uyu urebye ni squad itandukanye na senior team, abakinnyi bashya barimo barumva filosofi y'umutoza. Yanavuko abahari benshi ntabwo ari bashya kuko basanzwe bahamagarwa nubwo akenshi tutajyanaho iyo twasohokeye dufite match ariko benshi barahari kandi filosofi y'umutoza barayizi kandi barayumva bavuga ko abahari bagirira icyizere bazatanga umusaruro. Hanyuma abenshi barimo barafata Djibouti nk'ikipe cyangwa se nk'ikipe y'igihugu yoroshye iciriritse u Rwanda rushobora kuzanyuraho rutambuka, n'abakinnyi niko mubibona. Ya na kipe ni mwe gihugu iba yoroshye kuko amakipe yose y'ibihugu aba akomeye bitirwa n'abateguye neza kuko na natanga nk'urugero Sierra Leone yatsinze Ivory Coast kandi Ivory Coast ari ikipe ari igihugu gikomeye. Sio ku bwanjye ko match zose zikomeye ahubwo bateguye neza n'utsinda. So bajye baza ari benshi badushyigikire ariko dushake ibyo byishimo kandi turabizeza ko tuzabibaha. PC korapu ya mbere mu Mavubi makuru, Yes. uri kwiyumva gute kipo isanze gute? Biranshimishije nyine kuba mpamagawe ku nshuro ya mbere muri senior. Ni ibintu byanshimishije nyine kuba naraje muri senior kuko kuva kera nibyo nakoraga nshaka kuzageraho, niyo ntego yanjye. So biranshimishije rero kuba ngezemo hano. Bagenzi banjye najemo baranyakira, iyo nasanze harimo umwuka mwiza, nasanze ekipe imeze neza. So muri make byaranshimishije. Fisi kuva mu cyiciro cya kabiri ukisanga mu Mavubi, ntabwo ari ibintu bikunze kubaho. Ese mu cyiciro cya kabiri habatara wenda mwirengagizwaga ukenewe kongera umwanya abatoza barebemo, bimeze bite abantu bo mu cyiciro cya kabiri? Ubundi niki mutekereza ku Mavubi? Byadusabye gukora cyane kuko ntabwo kugira ngo ubone uko wava mu cyiciro cya kabiri uze gukina muri senior national team biba ari ibintu bisaba imbaraga nyinshi cyane. So narakoze cyane kugira ngo mbe nakisanga aha ngaha. Tubwire kuri competition noneho ihari muri nationale itangije none izamu bagenzi bawe abakinnyi nka Adolphe ari patience kuko bamenyeye nationale. Urabona ufite amahirwe yo kuba wenda wameneramo ukaba waba ari umunyezamu wa mbere muri iyo ekipe. Ni ugukora cyane, ni abazamu beza bose, ni abazamu beza kuko ni abazamu bakina icyiciro cya mbere. So rero ni ukunsaba imbaraga nyinshi kugira ngo mbe namenyeramo nkakina. So rero urumva ni ugukora cyane kugira ngo mbe namenyeramo nyine. Ariko fi tubwira fisi muri teste fisi wagarutse fisi muri reyo, tubwira iya senariyo noneho tugiye gatoya by'Amavubi tubaye tubiretse, byagenze bite ibihe kujya hanze muri teste wavuzwe muri reyo, byagenze bite tukubona wongeye kwisanga muri etwa? Byansabye ni ugukora cyane nyine, narakoze. Byabaye nyine nk'ibintu bya kontra nyine yagiye ngonga kuko nari narasoza amasezerano yanjye muri ikipe ya Etoile de l'Est. Ubwo urumva nanze kuba nagenda nabanjije kuba nasozanya nabo amasezerano cyangwa se nkaba nasigamo kuko twari tumanutse mu cyiciro cya kabiri kandi ni ekipe yishimira kuba iri mu cyiciro cya mbere. Saa twaramanutse, so navuze ko ngomba kuza rero nkayizamura tugasubirana mu cyiciro cya mbere. Yo nkagenda bishimye. Muri make ni wowe wanze kujya muri Rayon Sports avuga ngo mbanze uzamure Etoile? Nsuka ari njye wabyanze, none uko ekipe nyine urebye niyo yabyanze kuko urabona yo yari ikinkeneye kuba yankoresha, yari ikinkeneye cyane kubera ko urumva Rayon Sports ibyo yatangaga nyine ntago ekipe yabashije kubyishimira. Murimo muritegura Djibouti, twavuga ko nyuma yo kongera kugaruka muri ekipe senior yitegura cyane, umwuka umeze gute muri rusange? Umwuka umeze neza, turi kwitegura nk'uko bisanzwe bimeze, ni ugushaka kalifikasiyo natwe tukajya muri cyane tukareba ko twakina natwe mu matsinda ya cyane. Hanyuma urebye umwuka uri muri bagenzi bawe n'abakinnyi bahamagawe, icyizere cyo gusezerera Djibouti kirahari? Urebye icyizere kirahari nk'uko Amavubi amaze iminsi abikora, natwe tugomba kubikora kandi tukabikurikiza n'umutoza ni motivasiyo y'abaduha, tugomba gutsinda byanga byakunda. Hari amakuru mufite kuri Djibouti cyane ko hano hanze benshi mu banyarwanda barayifata nk'ikipe yoroshye u Rwanda rushobora kuzasezera mu buryo bworoshye cyane? Ntabwo turabona neza ariko mu buryo twitozamo twebwe ni ugushaka intsinzi nta kindi. Abanyarwanda bitega iki? Amanota ni ukuyikuramo kalifikasiyo. Wowe tubwire mu bakinnyi noneho uko mwe muyiganira hanze, twebwe twumva ko ari ikipe ya feki, mwebwe mu bakinnyi namwe mufiteyo confidence? Urebye nk'abakinnyi tuba dufite confidence kandi nta match yari ibihari yo kunegrisha,
tuba tugomba kujyamo ijana ku ijana tukareba ko twabona iyo kwalifikasiyo. Tubwire noneho ku guhangana kwawe ku mwanya wawe hari mpamvu ndi nta hari n'ubundi Claude muracyari ku urahinjira ute ufite umwanya cyangwa wari yakiriye ntabwo niyakiriye urebye amahitamo nawe mutoza niwe uhitamo umuntu ugomba gukina namitamo nzatanga ijana ku ijana kandi nawe namuhitamo nzategereza igihe cyane kigera. Ese ubundi byagenze bite ko abantu bari babonye basinye muri Maroc byagenze bite ngo ugaruke i Kigali muri polisi urebye hari bitaragenze neza hagati yanjye na nira ekipe nayo ngiyemo na polisi niyo mpamvu nagarutse. Uzasubirayo cyangwa byararangiye? Negereje areka irangira tukareba. Oya urebye ntabwo banyumanye ahubwo nyine habaye kutumvikana hagati yacu turi batatu urebye.